Yacu. Nk'uko mubimenyereye, mwadusabye ko tuzajya tubagezaho agace buri munsi. Nanone turongeye turagarutse kugira ngo tubagezeho akandi gace. Ngira ngo mwakabonye, mwabonye ukuntu noneho Darlene atangiye kugwa mu bihombo kubera abakozi be. Ese bizaherera he? Bizarangira gute? Icyo ngusabye ni ukugira ngo ujye ukomeza kudukurikira umunsi ku munsi. Ndagira ngo mbanze nkubwire ngo kora aho hasi, reba aho hasi handitse subscribe niba utarayikora, kuko subscribe ikorwa inshuro imwe gusa, yes, kugira ngo igihe cyose dushyizeho ikiganiro ujye ukibona mu ba mbere, kuko iyo ubaye uwa mbere nyine nawe urumva ko uba uri uwa mbere, uba ubonye ibintu byiza kuruta abandi bose. So rero icyo nicyo nakubwira ngo kora subscribe, wandike comment uko wumvise ikiganiro cyangwa se uko warebye filime, then unalikinge nibiba ngombwa. Wumva uyikunze, hari umuntu ushaka kuyisangiza, ukande hari ahantu handitse share, then uyihereze umucuti wawe, yaba kuri WhatsApp, yaba kuri Facebook, yaba kuri Instagram, hose iyo link uyishyiraho ikajyaho. So rero reka twigarukire, inshuti bakunzi bacu, abantu mudukunda kandi muduhoza ku mutima, muri ab'ingenzi cyane kuko tubakunda bya nyabyo, bya bindi byo kubakunda nyine, yes. Niyo mpamvu rero natwe tutazabava iruhande, tuzabahora iruhande kugira ngo mutubere umugisha natwe tubabere umugisha. Nuko bimeze. Umuntu rero ingeze hahandi muri ka gace abantu muri iyi minsi, abantu bacu muri iyi minsi barimo gukunda cyane, ahantu hagira hati: "Umuntu wese ufite impano", urumva, umuntu wese ufite impano agira ate? Yandike muri comment atubwira ati: "Njye mfite impano." Ibyo ngibyo biraza kutunezeza cyane cyane cyane, noneho kugira ngo nawe ubutaha azagire gute? Azaze mu bantu tugiye gutoranya muri iyi minsi kugira ngo aze kugira gute? Aze kwibona mu banyempano, mu bantu bafite impano, mu bantu bashaka kugira gute? Gutera imbere mu buryo bwose bushoboka. So rero niba nawe ufite impano, andika muri comment utubwire ngo: "Ni sawa, nanjye mfite impano kabisa, ndashaka kugira ngo nanjye muzanshyire kuri liste y'abagomba kuzakina filime." Yes, ako kantu rero abantu benshi barimo kugakunda muri iyi minsi, bavuze ngo tujye tukongeramo, tugende tukavuga, kuko igihe tuzakora casting nawe uzibonemo. Yes, uzibonemo mu gihe tuzakora casting. So rero nagira ngo nawe utange commentaire kuri iyi filime, uko wabonye, uko waje kubibona se. Ese urabona koko barabibye? Mbwira wowe mu mboni zawe, urabona muri aka gace ubonye barabibye koko? So rero iyo turi kumwe namwe bidufasha kugira gute? Bidufasha kumenya amakuru.